ya rero turi kuvuga dukomeje nababwiye ngo kuri izi volume zitambutse abafite inshingano ku baturage n'amadini n'ubutegetsi. Ubundi amadini yakaba yakorera Imana by'ukuri, imbaraga z'umwuka w'Imana zikayabonekamo, bahishurirwa ubwenge bw'ukuntu bagomba gukorera hejuru, akaba aribo bafasha ubutegetsi uburyo bwo kuyobora abantu b'Imana mu nzira y'Imana. Nabibabwiye ngo muri Ancien Testament abari bafite umwuka w'Imana, abahanuzi nibo bafashaga abami n'ubutegetsi n'ibikomangoma kuyobora abaturage. Iki gihe biragoye kubona, nta n'abahari je sindababona, aho abayobozi b'amadini cyangwa se abakozi b'Imana bafasha guverinema kuyobora abaturage. Ahubwo iki gihe za guverinema zasuzuguye abapasiteri, zasuzuguye abitwa ngo n'abakozi b'Imana, bafite rezo yo kubasuzugura. Ndabumva 100%, kuko abapasiteri b'iki gihe, abavuga butumwa, abanyamadini b'iki gihe ni indyarya, benshi ni business bari gukora, no gusahura imitungo y'abaturage, n'ubuhanuzi bw'ibinyoma n'inyigisho z'ibinyoma. Leta ikabona abo bapasiteri bavutse ari inshakarafu zidafite zambara inkweto zihangamye, ejo bundi baragendera mu modoka henze, bari kwirizaho imitungo, umuntu wese no gusahura. None se ubwo iyo guverinoma yajya kubaha uwo mukozi w'Imana, ni guverinoma nyabaki? Ibishoboka, kuko nawe ntigeze yubaha Imana nuko byakagombye kugenda. Rero dukomeje rero tuvuge ngo iyo umwuka w'Uwiteka wa muyobozi we atakikuriho, imyuka mibi ni igukoreramo, ni ikuyobora, ukiyenza ku baturage, ukiyenza ku bayobozi bagenzi bawe, ukiyenza ku bagenama bawe, ukiyenza ku baministre bawe, ukiyenza ku basirikare bawe, ukiyenza kuri buri kintu cyose, kuko si umwuka w'Imana ukigukoreramo, ahubwo ni yindi myuka yakugiyemo. Amaherezo bigenda gute? Amaherezo abo bantu barababara, kandi abo bantu bakarakara, abantu bakagenda bagushiraho. Nimukomeza gusoma izi nkuru za Dawidi na Sawuli, Sawuli yatwaje igitugu abisirayeli ngo kugeza ubwo bicuza impamvu yababereye umwami. Ariko Samuel yari yarabibabwiye, bajya kuvuga ngo barashaka umwami. Mwitangira Sawuli bamushira hejuru, baramuzamura, agira ijambo, agira icyubahiro cyinshi. Buriya wa muyobozi we, nubona abantu bakuzamuye, bakakugira igitangarirwa, bakakugira igikomeye, umuntu ukomeye, nawe ntukizamura, ahubwo jya uca bugufi, ubabwira uti icyubahiro ni cy'Imana yashyizeho, ni icyubahiro ni cy'Imana, ni igikwiye. Twebwe turi ibikoresho by'Imana. Imana ni igomba guhabwa icyubahiro mu mwana wayo Yesu Kristo, tuzabibona. Ariko iyo wizamuye abantu bakaguhimbaza, bakakugira ikintu gitangaje, bakakwita umukiza wabo, umucunguzi wabo, bakakwita sinzi intwari yabo, bikakuzamura mu mutima, ujye umenya ngo guhirima kwawe kuzaba kubi. Reka tubirebere mu mateka y'ibyagiye biba muri Bibiliya. Umwami witwaga Nebukadinezari amaze gukomera, ategeka ibihugu, akubitaho Safata, ibihugu 120, 120 pays, zose arazifata, arazigarurira. Hari hanini mu burasirazuba bwose bw'isi. Arangije yubaka umurwa witwa Babiloni. Yumva ko abiheshejwe n'inkomezi n'imbaraga ze n'ubutwari bwe n'ubwenge bwe ni gukomera kwe. Nuko yiyumvaga Nebukadinezari. Ariko rimwe ngo aryamye, ararota igiti cy'ingazamarumbo gitemwa kigahananuka hasi, cyarakagamwe inyoni n'ibintu byose byaga bikakicaramo. Daniel umuhanuzi ufite umwuka w'Imana aramubwira ati, izo nzozi ni wowe, uri umwami ukomeye, ariko uzatemwa, ubwami bwawe buzakurwaho buhabwa abandi. Atangira gukuka umutima, kuko hari isumba byose ari muri hejuru. Iyo rero abantu barayisuzugura, ntibashaka kuyumva, kandi ni control intekerezo zacu n'imigambi yacu. Ikindi gihe ngo yicaye ku ntebe baravuga ngo dore Babiloni, umurwa niyubakiye, ninde uhwanye nanjye, jewe Nebukadinezari. Ijwi ngo ririza riramubwira riti, ntukiri umwami, ahubwo ugiye kuba inyamaswa. Ibihe 7 bizagukuranwaho urisha nk'inyamaswa.
gucishwa bugufi kuratangiye, uwishyize hejuru atangiye gucishwa bugufi. Nta cyabayeho muri Ancien Testament kitariho n'ubu, kuba iki gihe kiza biriho, ntabwo bihinduka. Baje gushituka, abantu bikangura umwami wabo yabaye umusazi, ashoka ishyamba kandi Imana irahamurindira, amera ubwoya, amera inzara nk'iz'ikizu egre, agira ubwoya nk'ubw'inyamaswa z'ishyamba, amara 7 ans ari kurisha arara mu ishyamba, abana n'inyamaswa, yabaye inshuti y'inyamaswa. Uwari umwami ukomeye bwo kuko Imana icisha abantu bugufi. Abantu iyo bakuzamuye, wa mupasiteri we, wa muvugabutumwa we, wa mu ministre we, wa mu directeur we, wa mu president we, wowe icyubahiro gihuwiteka, menya ko hejuru yawe hari Imana isumba byose. Nta muntu w'inyama n'amaraso upfa kabora yakagombye kwizamura ngo ashake gusumba ibicu yigire nk'Imana. Ntibibaho. Ibyo bigize umenye ngo ba Dawidi bari gutegurwa ku ruhande, bakuri hafi. Ba Dawidi, hari ba Dawidi baba bategurwa kugusimbura, kandi bazagusimbura wabyanga wabyemera, ntawe uzabahungira, kuko umwuka w'Imana yamaze kubageraho, ari kubategura. Undi muntu ukomeye wishyize hejuru akizamura ninde, reka mubabwire, n'umuntu witwa Herodi. Herodi nawe kuvuka kwa Yesu kwamukuye umutima, akora itsembatsemba, akora genocide y'impinja, yica ubwana bwose bwavukiye za Betlehemu hose ararimbura ngo arashaka kwica Yesu. Marayika aburira Yosefu na nyina guhungishiriza Yesu muri Egiputa nkuko byari byaravuzwe n'abahanuzi. Imana iramwihorera, aza gupfa, Yesu arahunguka, dore nawe ko yabaye impunzi nk'izindi impunzi zose. Ntabwo ari byiza guhohotera impunzi, mujye mwubaha impunzi, kuko uno munsi ni impunzi ariko ejo ashobora kuba umutegetsi ukomeye. Ni Imana ibigena. Umunsi umwe rero Herodi ngo kora discours, abanyamadini bose bari bateraniye aho ngaho n'abaturage bose baje kumushengerera Herode avuga ijambo. Abantu baravuga bati mu byakozwe n'umwe, bati uyu muntu aravuga nk'Imana. Ibaze kugereranya umuntu upfa kabora nk'Imana. Ya Mana iri mu ijuru, icyubahiro cye itazagiha umwana w'umuntu. Bibiliya iravuga ngo marayika mukubita urushyi kuri iyo ntebe yavugiyeho iyo discours, abantu bareba babona umuntu arahananutse yikubise hasi. Ako kanya isafumuka mwinyoze musohokamo. Ntabwo icyubahiro cye izagiha umwana w'umuntu, ntibibaho. Abantu nibakuzamura bakakuvuga ibigwi, ya perezida wacu, umukozi w'Imana wacu, ministre wacu, mukuru w'ingabo wacu, ya pasteur wacu, patati, menya ngo icyubahiro ugomba kugiha Kristo nyiracyo wapfuye akazuka. Nutabyemera kuneza ngo kimusubize, kuvaho kwawe kuzaba kubi. Amateka babyandike mu bitabo bati uyu muntu yari yarigize igikomerezwa, ariko kurangira ko yarangiye nabi. None se bimaze iki? Kiza suko wabaho neza ugaha icyubahiro nyiracyo Kristo, noneho Kristo kamwumvira akarushaho gukomeza ingoma yawe n'ubutegetsi bwawe n'ubuyobozi bwawe, hanyuma ukarangiza neza nka Dawidi. Tuzaga kuri Dawidi yarangije neza cyane kubera guha Imana icyubahiro cyayo. Abantu barakimuhaga bagahita giha niyibigena Uwiteka Imana ye. Yazirikanaga ko ariyo yamukuye mu kuragira intama za se mu bushumba, imutereka ku bwami. Yarabizirikanaga. Nawe nimba uno musuri umuyobozi, jya umenya ngo nta ruhare wabigizemo. Haraho Imana yagukuye ngo iguterekaho kandi uyigirire umumaro mu gihe gikwiye, uyiyoborera abaturage neza, uberekeza inzira y'agakiza, maze nayo iguhera umugisha ibyo ukora. Ube simple, ugire simplicité nk'iyo muyobozi mukuru Kristo waje kutubera icyitegererezo cy'ukuntu abayobozi bagomba kuyobora abaturage. Icyo nicyo cyagira umumaro. Ariko abibone bose bakorwa n'isoni. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ingoma zose zo mu isi zigenda zishiraho. Ngo ariko ngo kandi abanga Imana ntibayisenge bazopfa bose ntibazibukwa. Abanyagasuzuguro bose Imana ikuraho, igahanagura, kuko ntacyo bayimariye ku murimo yabahaye mu mwanya barimo. Nimbura umukuru w'ingabo, yobora abaturage, yobora abasirikare mu kubaha iyo Mana. Muzakurikirana Ancien Testament muyisome, irimo amateka twigisha twebwe ab'iki gihe. Umusirikare wese yishingikiriza Imana na Bibiliya, ibyanditswe by'Imana, akishingikiriza kwizera Kristo, akamunamba mu rugamba aratsinda.
muzakurikirana amateka y'abasirikare bose bo muri Isirayeli bishingikirizaga iteka ukuboko kw'Imana, batsindaga abanzi, ariko igihe cyose barekaga Imana bakayisuzugura barakubitwaga. Ntimuzakangwe rero no kumva ngo igihugu ngo gifite ibibunda, ngo gifite abasirikare bakomeye. Abo nyine bakomeye nibo baguhinduka bakagukubita bakagukuraho. Urwo rubyiruko uba wibaza yuko uruha amasomo uri kurutoza kukurwanirira, ruzaguhinduka rugukubite. Ni wa mwuka tu utraversa ubwonko bwa bikabuhindura ukundi. Nuko byabaye kuri Dawidi na Sawuli. Sawuli yagiye akomeza toteza Abisirayeli, baramuzinukwa, maze abantu bagenda batangira kujya kuri Dawidi bamusanga mu ishyamba. Umurebere ukomeye witwaga Dawidi bamusangayo. Abaturage banyagwa amasambu barababara ntibarenganurwa, basangayo Dawidi. Abaturage bamburwa imishahara yabo, basanga Dawidi ngo batabare, bashaka umucunguzi wundi. Abaturage bamburwa imitungo yabo, amazu yabo, inganda zabo, ubutaka bwabo, Sawuli arabyigabiza ibintu byose, nabo basanga Dawidi bati turabirambiwe. Uko imyaka yagenda niko Dawidi yungukaga abamusanga. Uko imyaka yagenda niko Sawuli yahombaga abari bamuri ku ruhande, abari bamushyigikiye, kugeza ubwo Imana yagabije Sawuli amaboko y'abapagani. Urabona niyo yicwa na Dawidi umwisirayeli mwene wabo. Ariko Dawidi kubera bwa bwoba no kumeneka cyane no gucira bugufi Imana, ntiyigeze ashaka kwihorera kuri Sawuli. Yaravuze ati Imana yimikishije amavuta agena mukozaho amaboko gute. Niko gutinya kwa Dawidi no guca bugufi kwiwe. Ibyo n'abapasiteri benshi bakunda kubyitwaza iyo batera ubwoba abayoboke babo, ngo urumva ngo ntimukavuge ngo umukozi w'Imana nabi. Ukora ibibi bareke kukuvuga kubera iki? Ukora amanyanga be kuyavuga, ukora amafuti baceceke, hanyuma batangire kubateza ubwo ubukoresheje byanditswe ngo na Dawidi ngo ntiyatinyutse Sawuli. Ni Dawidi ku giti cye, kuko yari umunyabwoba nyine amenekaga kabya. Ariko ubundi bagomba no kugukuraho yukoza amafuti. Ibyo byo gutera ubwoba ngo ntiyamutinyutse, none abafilisitiya baramutinyutse kandi yari yarasizwe amavuta. Batinyuka Sawuli bamwicana n'abahungu be, bamuca n'umutwe, bamanika intumbi ye ku giti. Abisirayeli baza kwicyura nimugoroba. Yaguye mu maboko y'abapagani, y'abatakebwe. Kabone niyo yicwa n'Abisirayeli bene wabo. Kandi ibyo byari kizira kugwa mu maboko y'abatakebwe, kwicwa n'abakafiri abapagani. Niyo nimo abapasiteri ntimugakangisha icyo kintu cyo kutwentimida abakristo banyu ngo urumva ngo Dawidi ngo ntiyatinyutse. Bazagutinyuka nukora amafuti, bagomba kugutinyuka. Ahubwo nicyo ngiye bakagombye no kugukuraho. Nubakorera ibitari byiza, birimo kubatwaza igitugu, birimo kubanyaga, birimo kubambura, birimo kubeskoroka, birimo kubabeshya. Nuko rero bene data bimeze. Dukomeje gatoya, reka tuvuge ku mwami witwaga Ahabu. Umwami Ahabu ni umwami wa Isirayeli nawe. Uwo mwami yari afite umugore w'umunyamahanga witwaga Yezebeli. Yezebeli arazamuka aradomina, abari ufata ijambo mu gihugu cya Isirayeli. Umugabo atangira kugendera ku mabwiriza y'umugore. Umugore Yezebeli ategeka umugabo we ko imana z'iwabo z'ibigirwamana agomba kuzizana mu Bisirayeli. Umwami kubera gucira bugufi umugore kandi ari kizira ku mana, Isirayeli yose yizuzwamo ibigirwamana by'iwabo na Yezebeli. Igihugu nticyaba kigitegekwa n'umugabo, ahubwo igihugu gitangira gutegekwa n'amabwiriza ava ku mugore. Abisirayeli baragwa bava ku Uwiteka. Imana irababara. Nababwiye ngo icyubahiro cyayo, Abisirayeli babereyeho kuyisenga, barahindukije imitima, abayobozi babateye kujya gusenga ibigirwamana. Umwuka w'Imana nawe wari uri kuri Ahabu umuvaho. Umaze kumuvaho ahangwa n'imyuka mibi nawe. Tuzakomeza iyi topic ya Ahabu, iraryoshye. Hanyuma
munsi y'ingoro y'umwami y'igikingi cy'umwami habaga umurima w'umuzabibu mwiza w'umuturage we witwaga Naboti. Umwami ari kugendagenda abona izabibu za Naboti ari nziza, ahamagara Naboti aramubwira ati ariko tugurane cyangwa n'igice cy'ifeza ndakiguha umpuye umurima ariko nawe nguhindurire nguhe undi murima w'izabibu. Byari ikizira rero gutanga gakondo ngo uyigurane. Aramubwira ati Imana ya data ibimpore, sinshobora kuguha umuzabibu wa gakondo nahawe na data. Inkuru iravuga ngo kuva ubwo aha barababara, ntiyasinzira ntiyarya, afite imitungo, afite ibintu byose, igihugu cyose n'iki, imirima niye, inka nize, abaturage nabe, ariko aranze arararikiye, yifuje umuzabibu w'umuturage we. Umugore waramubwira ati ikikubuza kurya niki? Undi ati nuko nifuje guha Naboti tugurane umuzabibu umurima w'umuzabibu yanze. Umugore rero uzi gutekinika, umugore w'umunyamayeri ufite amaturufu menshi, ati ibyo nibyo bikubuza kurya no kunywa? Ati reka nkwereke, genda urye unywe maze ndakwereka. Aragenda aratekinika amaturufu ashobora kwicisha Naboti, maze ngo bafata abagabo b'ibigoryi muri icyo gihugu, bagenda gushinja Naboti yuko ngo yatutse Imana no ku mwami. Ibirego birafata imbere y'abaturage, Naboti aricwa. Mu kanya nk'uko guhumbya gusa, umuhanuzi Eliya baraje, aturishe urongeye kandi urazunguye. Ataho imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti, niho zizarigatira n'ayawe, kandi nta mwana kuri wowe muri Naboti kuri Yahabu uzasigara. Ngo ndetse imbwa zizarira Yezebeli ku karubanda. Ibi bintu uko byahanuwe nuko umuhanuzi yabivuze niko byasohoye. Nta kimana ivuga ngo kigende ubusa. Abantu twiyaye kuvuga Yesu muri no minsi turavuga cyane Yesu ntago wabuza iby'abanyabyaha n'abagambanyi n'abagome n'abantu bose basuzugura Imana ko birasohora. Abantu bose batari muri Kristo birabasohorera. Itekinika, ugatekinika wa muyobozi we, ugatekinikira umuturage we kumwambura agasambu kiwe ufite andi masambu, ugatekinikira inzu yiwe ufite andi mazu, ugatekinikira kumwambura akamodoka ke, ugatekinikira kumwambura udufaranga twe, ugatekinikira kumwambura ikiraro cy'inkaze, ugatekinikira kumwambura ubifite, ariko ukanga ukumva urarikiye n'iby'abandi, ukabahimbira, ugashaka ababashinja, ukabishyura amafaranga. Uwo ni umuvumo ukomeye kubaho ku gihugu no ku banyagihugu. Bizana umujinya, bizana ishavu. Guhorera kugomba kubaho byanga byakunda. Niwe wakamurengeye nk'umuyobozi, ahubwo ukamudefanda, ukamurindira umutekano, ahubwo ukifuza ko yongerwa n'ibindi ku byo ufite. Ni wowe umurenganya. Ntabwo Imana iba yaraduhaye ubuyobozi bwo kurenganya no kuzungura no kwiba no kurandura no kwica. Dushyirirwaho kugira ngo turenganure abarenganya, dushyirirwaho kugira ngo tuba abanyakuri, tunyurwe n'iby'Imana yaduhaye. Ariko uyu muyobozi yamaze kwiha kurenganya, akazungura iby'abandi, akabica, agafunga, akabaheza mu buroko, bagapfirayo bakaborerayo, abana babo bagahangayika bakicwa n'inzara, abagore bagapfakara, ibyago n'amakuba bikinjira muri umuryango kubera umuyobozi. Ubatahiwe rero aba ari wowe, kandi ntaho wabihungira. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Uwicisha inkota azicishwa inkota. Nubiba ibyiza uzasarura ibyiza, nubiba ibibi uzasarura ibibi. Iherezo ry'umuntu wese urenganya abandi riba bibi. Bene data, tuzakomeza kuri Dawidi. Umwami Yesu Kristo abaho umugisha.
mukomeze mukurikirane inyigisho turi kumwe. Kora subscribe kuri Back to the Bible YouTube, inyigisho urazibona, izindi murazibona ku ma audio nkuko dusanzwe tuzibaha, izindi murazibona ni kuri Facebook nkuko bisanzwe. Umwami Yesu Kristo abaho umugisha.